Mumeze mute? Ngende umukomediye witwa Carlos yatsi kano kangiye kubasetsa. Njewe ninjya kuzana umugore ariko ni se ya mbere nzagenderaho. Iya mbere nawe nzazana umugore undusha amafaranga. Ufite wa umugore ufite amafaranga menshi. Oya yazajya anegeka, yazajya asiga imyenda, umese ari amacuka, umese biriya byose, yaza yasanga byapfubye agahita ajya gushaka abapfubuzi mu mujyi. Rero sinzabikora. Kandi ikindi urabona hari umuhanzi bita Priscilla byamunaniye kwifata. Nanjye sinzi kwifata. Amahirwe nagize mfite umusheri uzi kwifata. Priscilla araza ati duhuza amaso nkananirwa kwifata ari ngewe ndisheyo natamutera inda. Ako kandi rero rap hari umuhanzi nkunda cyane uzubwenge. Muhanzi bita Soshomura yatangiriye kuri hip hop. Arareba abona bose ari kubakanga bakagenda bakihuta bakagenda. Ahita ajya muri R&B ati mbesha nibukunywa kanshingura umutima disindirimbira nibyo by'abariyanga gumana nanjye niyo waba ufite aho kujya. Yes urumva nakantu keza kagushyira mu mutima ariko kirimba hip hop yakangaga ababebe bagata bagenda. Tuvuge nk'iyo ndirimbo tuyijyanye muri hip hop gumana nanjye niyo waba ufite aho kujya. Yes urumva yaba ise nyine agukanga. Okay, nitwa Manumva Carlos ni umukomediye nahagaruka turi kumwe power.